Ibihe byiza cyane banyarwanda banyarwandakazi ndabasuhuje kandi mbifurije gukomeza kugubwa neza cyane, mbifurije amahoro y'Imana n'imigisha myinshi cyane ngo igikomeza igenda ibageraho mu mirimo mugenda mukora igiye itandukanye. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, tuguhaye ikaze mu muryango uri kwaguka, buri wese aba yemerewe kuba umwe mu banyamuryango. Nk'ibisanzwe dukomeza kugenda tuganira amwe mu makuru akomeje kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zigiye zitandukanye, amakuru abakomeje kugenda agarukaho n'ibinyamakuru bitandukanye. Niyo ngenda gukusanyiriza hanyuma rero nkayazana tukayaganiraho mu biganiro hano ku muyoboro wacu wa Admount Niyo. Ni iby'agaciro gakomeye cyane rero guhitamo kubana natwe. Umunyarwenya Dr Nsabi rero umenyerewe cyane mu gukina urwenya, gukina filime zigiye zitandukanye, ariko agakina afite imvugo ye yihariye, afite imvugo idasanzwe itavugwa n'abantu bose bakina sinema, ndetse akanakina agaragara mu myenda yihariye y'urwenya, imyenda isekeje cyane yakanyujijeho cyane, ndetse n'ubu ngubu aracyakomeje kugenda ashimisha abantu mu bijyanye n'urwenya, ndetse kandi aracyanabikomeje rwose, arakataje mu bijyanye no gusetsa abantu, mu bijyanye no gukina filime zigiye zitandukanye. By'umwihariko tujya dukunda kumubona muri filime zo kwa Kiramani, tukamubona muri filime ya Nyambo yitwa Ibanga, tukongera tukanamubona ku muyoboro we wa YouTube witwa Dr Nsabi. Aho ngaho nawe rero anyuzaho komedi zigiye zitandukanye, tutibagiwe nizo ajya agerageza kujya gukinira i Musanze kuri YouTube channel bahereyeho yitwa Irebero TV, aho ahura na babije iyo bija bakakanyuzaho rwose, ibintu ukabona ni ibintu byiza cyane. Kuri ubu ngubu rero uyu Dr Nsabi yaje kuba atungura abantu cyane. Murabizi ko mu bihe byashize Dr Nsabi yigeze kwigira mu itangazamakuru akavuga ko usibye gukina urwenya ubundi yakuze yumva azaba umuhanzi, aririmba indirimbo za gospel, aririmba indirimbo z'Imana nyine zo kuramya no guhimbaza Imana. Kenshi twakunze no kujya tumubona mu tw'uturiri dutoya, utuvido duto dutandukanye ku mbuga nkoranyambaga. Dr Nsabi akunze kwigaragaza aririmba indirimbo azo kuramya no guhimbaza Imana, arizo asubiramo, ubona ko rwose abizi n'abantu bakavuga bati rwose burya Nsabi yazi no kuririmba. Ndetse rero nawe igihe aza kubyitangariza mu itangazamakuru avuga ko ubundi yumvaga koko azaba umuhanzi, ariko avuga ko bitanarangiye, anytime ashobora kuba yakwisanga mu buhanzi, yakwisanga ari kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Hanyuma rero murumva ko yaramaze guteguza abantu ko agiye kuba yajya muri ibyo ngibyo. Ntabwo yigeze yajya kuri indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, ahubwo yatunguranye cyane kwisanga ari mu gisigo cy'umukobwa witwa Umusizi Murekatete. Abantu rero batunguwe cyane no kumva ijwi rya Nsabi ariri muri iki gisigo ryumvikanamo cyane rwose, abarimo barasigana igisigo cyiza cyitwa Arubatse. Iki gisigo rero abantu bakimara kumvamo Nsabi, itangazamakuru by'umwihariko nyine byagerageje kuganiriza Dr Nsabi ngo bamubaze ese ibi bintu ubundi yabyinjiyemo ate, byagenze bite, ese afite ihe gahunda mu bijyanye n'ubusizi, ese ubundi ubusizi yakuza bwiyumvamo cyangwa ni ibintu yenda bije gutyo kubera ko harimo amafaranga agahita avuga ati reka njye kubikora, nimara kubikora nyine bigende gutya. Afitiye gahunda mu bijyanye n'ubusizi. Ku munsi w'ejo ku itariki 10 Kamena 2025 nibwo Dr Nsabi yaje kubaganira n'ikinyamakuru Igihe, bamubaza ibijyanye na gahunda afite muri ibi ngibi by'ubusizi, kuba ko bari babonye nyine igisigo bumva Nsabi arimo abijyamo neza cyane, birabatungura cyane, baravuga bati noneho reka tumuganirize tumubaze uko byaba byifashe. Dr Nsabi avuga ko ngo ibintu byo gusiga, ibintu byo kuvuga nyine ibisigo bigiye bitandukanye ngo yakuze abikunda, yajyaga abikoraho akiri umwana mutoya, rero akura yumva nabyo azabikora. Twatangiye tuvuga ko yakuze yumva azaba umuhanzi, n'iby'ubusizi rero ngo yatangiye kujya abikunda akajya abikoraho, ariko byo ngo ntabwo yigeze abishyiramo imbaraga cyane. Ntabwo yigeze abishyiramo imbaraga cyane, ariko yari abishoboye. Hanyuma rero amaze gukura abona ko atabijyamo, nyine nibwo yahise afata umwanzuro wo kuba yahita ajya mu rwenya. Ariko by'ubusizi avuga ko yari abifite, ndetse n'ubu ngubu nyine niba yari abyifitemo akiri umwana, urumva ko naho byagiye n'ubundi biba bikikurimo, igihe cyose ushobora kuba wabikora. Gusa ariko Dr Nsabi ntabwo yanzuye ko ari byo agiye kuba yajya akora buri munsi ngo abikore nk'umwuga, yenda ngo urwenya rureke, kuko ubwo wabimubazaga yagize ati sinzi niba nabikora nk'umwuga, icyo nzi nuko nkiri umwana nabikoraga, ariko nabikoraga atari ibintu nshyizeho umutima. Umusizi Murekatete yaranyiyambaje, nanjye nemeye kumufasha, kubera ko ubuhanzi aho bugana nta kintu umuntu atakora abaye agishoboye.
Dogiteri Nsabi kandi ubwo abantu bamazaga ko batunguwe nyine yabonaga abantu benshi batunguwe bakomeje kumubaza ibibazo byinshi cyane kuba yagiye mu busizi kuba arimo aravuga ibisigo kandi noneho yaravuze ko yakuze yumva azaba umuhanzi bavuga bati iby'ubusigo bije bite bavuga ati Nsabi buryo ufite impano nyinshi ibintu byinshi cyane nyine umva ko abantu batunguwe cyane. Dogiteri Nsabi ntabwo yiyumvisha rero ngo uburyo abantu barimo baratungurwa barimo barabifata nk'ari ibintu bitunguranye cyane kubera ko ngo haramutse habonetse nk'umuhanzi runaka umuririmbyi runaka akaramuka agiye nko gukina sinema ngo ntabwo abantu batungurwa ariko ntabwo yumva ukuntu ari kubona abantu barimo baratungurwa cyane kubona umuntu w'umukomediye umuntu usanzwe nyine nka Nsabi kuriya nyine ukina filime nyarwanda hanyuma yagiye mu busizi ntabwo ari kwiyumvisha rero uburyo abantu ngo batunguwe cyane ariko iyo witegereje neza ubona ko abantu batunguwe bitewe n'uburyo Nsabi bamuzi nyine bumvaga ko atabibasha. Akenshi buriya hari igihe nk'umuntu akubona uri umunyarwenya akagufata muri yashusha akumva ko uhora uri bya bintu byo gusetsa uhora uri muri bya bintu akenshi nyine bigiye bisekeje abantu bakubona bakumva bagaseka kubera ko n'ubundi na filime nyinshi usanga Nsabi akinamo Nsabi akunze kugaragaramo cyane akunze kugaragara mu busanzwe n'ubundi ari wa muntu baharore isekeje akenshi nyine agakina ari umuntu usekeje akenshi agakina ari umuntu nyine utari seriye cyane muri izo filime. Rero abantu batungurwa no kubona cyane Nsabi akomeje kugenda agaragara ari seriye. Kuri aha ngaha rero yifashishije ingero z'abastari bagiye batandukanye yifashisha Bruce Melody ndetse yifashisha na The Ben avuga ko ngo baramutse bavuye nko mu buhanzi nyine bakareka nko kuririmba bakajya gukina nka sinema aravuga ati ntago abantu byabatungurwa cyane ntago byabatungura cyane ngo babigaragaze nkuko barimo barabigaragariza ko batunguwe ariko ati nkangiye kuba ninjiye mu bintu by'ubusizi kuki biri kubatungura cyane. Mu magambo ye rero yagize ati none se ngaho reka tubwizanye ukuri ubu ngubu mu gitondo uramutse usanze Bruce Melody cyangwa The Ben ari gukina filime icyo gihe turamutse tubibonye twatungurwa. Ati ni nkuko nanjye rero ntawagakwiye gutungurwa yumvise ko nakoze igisigo ariko mu by'ukuri nk'ibisanzwe ndagira ngo tuganire wowe urumva utagakwiye gutungurwa rata utangiye umenyera umuntu nyine yagusetsa akora ibintu nyine bitari seriye kenshi ari byo akunze kugaragaraho cyane wajya kubona ukabona atangiye kujya akora ibikorwa biri seriye cyane ese byagutungura cyane bitanagutunguye ntabwo waba warigeze ntabwo yaba yarigeze agukomfirima muri cya gihe yakinaga ibintu bitari seriye. Burya iyo umuntu yagukomfirimye cyangwa se yakwemeje neza ko kuko ashoboye ikintu nuko akina yarore nyine koko ukayimubonamo niba akina atari seriye ukabibona neza koko kari gukina atari seriye. Naho ubundi ari igihe umuntu akina nka filime runaka agakina nka komedi runaka wamwitegereza ukabona ni ibintu ari kwishakishamo ukabona ntabwo ibyo bintu birimo neza ukabona ni ibintu ari kwihigamo ukabona ntabwo biraza ukabona haracyarimo akantu kagenda kabura n'ujya ubibona niba ujya ubona sinema nyinshi zigiye zitandukanye ukagenda ubona komedi nyinshi zitandukanye hari igihe ubona umuntu rwose ukabona arimo arashakisha kabisa ntabwo ikintu arakigwaho neza ariko iyo yakiguyeho neza rwose uri mwitegereza ukabona ya shusho ashaka ko umubonamo urimo urayimubonamo nuko nkuko sinema iba yubatse nuko nkuko urwenya ruba rwubakitse nyine nuko nkuko biba bimeze. Nsabi rero nawe yakomfirmye abantu niyo mpamvu barimo baratungurwa kenshi bakumva ko nyine atabibasha bakumva ko ibyo ari bya bindi byo guhora nyine ari gukina komedi bya bindi byo guhora atari seriye kandi mu by'ukuri n'ubundi mu buzima busanzwe ari seriye cyane. Ngayo nguko rero nibiya bikomeje kugenda bicicikana kuri iyi mihanda tugenda tuganiraho umunsi ku wundi ni by'agaciro gakomeye cyane kubana nawe kugerana kuri uyu munota ni by'agaciro ndagushimiye cyane. Reka duhurire mu bindi biganiro bigiye bitandukanye turebe ko ku mihanda naho byifashe turagaruka mu kanya Imana ibarinde.